turibanda ku butumwa dusaba abantu uko bagomba kwitwara muri iki gihe dusoza umwaka. Muri iki gihe cy'iminsi mikuru turasaba abantu bose kwirinda ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gutuma banyuranya n'amategeko, banyuranya n'iby'amategeko akora. Turasaba ko aho bigaragaye umuturage wese abifate nk'inshingano ye, aduha amakuru tubikumire mbere y'uko biba. Ubutumwa tugenera urubyiruko nuko urubyiruko rwirinda ikintu cyose, kuko akenshi muri iyi minsi mikuru niho usanga hakorerwa ibyaha mu rubyiruko ndetse n'abandi bantu. Urubyiruko turarusaba kwirinda ibiyobyabwenge, turarusaba kwirinda hahantu za house party, aho bagenda bakanywa ibiyobyabwenge, bakanywa ibisindisha, ndetse aho hantu niho usanga haberamo ibyaha byo kuba bashobora gusambanywa cyangwa se bagasambanya bagenzi babo. Turasaba ababyeyi nabo kwita kuri izo gahunda, kwita muri gahunda abana babo barimo, bazikurikire, bamenye aho bari n'abo bari hamwe n'ibyo bakora. Turasaba rero nanone abaturarwanda muri rusange ko bagumya kwitwara neza, kwirinda ibintu byose bishobora gutuma bagirana ibibazo n'amategeko, tuzirikana kandi dushima uruhare rwabo. Uyu ni umwanya mwiza wo kubabwira ko uruhare rwanyu turubona kandi twarwishimiye, uruhare mugira mu gukumira ibyaha, uruhare mugira mu gutanga amakuru kugira ngo ibyaha aho biri bitahurwe ndetse bihanwe. Uruhare rwanyu turaruzirikana, mukomereze aho, mukomeze mwumve ko u Rwanda twifuza mwese murufite mu ruhare kurwubaka aho twirinda icyaha. Turashimira itangazamakuru. Itangazamakuru uyu mwaka twakoranye neza, tukaba tubizeza ko tuzagumya gukorana neza. Twakoranye mu buryo bwo gutangaza, kwigisha abantu ibyaha, kwigisha abantu ingaruka z'ibyaha, kwigisha abantu uburyo bakwirinda mu gukora ibyaha ndetse no kubigisha amategeko. Ubwo bufatanye turabuzirikana nk'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, tubizeza kuzagumya gukorana ku bw'inyungu ndetse no ku bw'ineza y'Abanyarwanda. Ikindi twabibutsa, tuributsa abaturarwanda bose, ubu muri iki gihe cy'iminsi mikuru ntabwo bagombye kwibagirwa ko COVID igihari. COVID iracyahari. Turasaba ko bagumye kuyirinda, bakirinda, bakubahiriza gahunda ziba zashyizweho na Leta, kuko kutubahiriza ayo mabwiriza nabyo bishobora kubatera ikibazo mu byerekeye amategeko. Turasaba rero ko bazirikana kwirinda COVID, kuko COVID iracyahari. Dusoze iminsi mikuru neza ndetse dutangire umwaka neza. Murakoze. Star.